reka twise gato ariko kandi turagaruka mu kanya dutaramana n'ibihangange. Mwabibonye ibintu byahindutse, turi kumwe n'ibihangange. Ibihangange baje bate? Ibihangange baje neza rwose. Tuza umuco mu gakeya twaherekera dutarama, tuza nk'itorero, duca mu itorero dukura twiga dutozwa, haza kugera igihe rero twisangamo izindi potential, izindi mpano. Turavuga ngo byaba byiza tujoyininze umuziki cyane cyane gakondo, tukagira itafari natwe tuwushyiraho. Gukunda gakondo cyangwa se umuco kuri twebwe bivuze ubuzima, kuko nta gakondo nta nkomoko. Iyo dukunze gakondo tuba twikunze cyane nk'abanyarwanda, tukitindaho, kandi iyo twitinzeho nkeka ko ari cyo kintu cyiza abanyarwanda twese muri rusange twakagombye kuba dusangira, kuko niba dusangiye ururimi tukaba dusangiye n'inkomoko, dukwiye kubikunda tukanabikundisha n'abandi benshi cyane. Urubyiruko rero rubyumve, nabo batanga umusanzu wabo mu gusigasira umuco kugira ngo utazacika. Ibizigira by'ubukombe byizigira impundu bikazihabwa rwanda z'abatimigondera igihe n'abaririmba. Nugerayo bazaguha amata, baguha impengeri usomeza ishyushyu.